Njyewe nzi ko ari abantu. Ngatangira. Yes, reka nongere mbasuhuze bantu mugomba kudukurikirana hano kuri Selebo Go TV. Njye nk'ibisanzwe ni Selebo, ndi kumwe n'inshuti yanjye nkunda cyane. Wagwana, mumeze neza? Ese ikintu nkundira ni iki? Njyewe ikintu ngukundira rero, nakoze content, urumva, nakoze content ya danger yanditseho "Ijoro rya Nyabugogo", ariko iri mu kazi, uzi? Iryo joro rya Nyabugogo rivuga iki mu bintu warasa n'intego cyangwa ukavuga? Content nari ngamije gukora rero, Wari ugamije gukora mu bintu Umva. ukora byinshi cyane. Umva gatoya nkubwire. Iriya content yari igamije kwerekana ubuzima bw'abantu ba Nyabugogo, ubuzima baba babayeho. Ariko noneho iyo content niwe wayitangiye bwa mbere, warabibonye iri mu kazi twageze muri Iya mbere wabonye ni iyihe? Bwa mbere wari kubyinana n'umudamu, urabyibuka? Wo mu Kigerenga? Wo mu Kigerenga hagati mu Gasyata, urabyibuka? Ko namwinutse se, ko namwinutse ngo ni mayibobo? Yego. Ako gaciro wakabonye n'iki? Ubundi mu buzima busanzwe witwa? Banyita Muhoza Alex. Muhoza Alex, ariko mukunda indirimbo za Muyango? Muyango wa Jules Sentore. Yego, ako kama. Amasamba Intore. Yego, bariya bahanzi bakunda iki? Nuko nzi ko ari imico ya nyarwanda. Baririmba indirimbo z'umuco nyarwanda. Cyane, iyo mukunda buriya. Uzi kuririmba se? Yego. Iyo tuganiriye, reba hariya kuri kamera, reba hariya kuri kamera. Iyo turi kuganira numva ufite ubwenge, kubera yuko usanga abahanzi urabazi bariya bose. Iyo turi kuganira n'indirimbo uzinyatse zabo, usanga ubazi. Ese mu gaciro nyarwanda, igihe twataye ubu tuzakiza gusa? Wani twataye igihe kinini. Reba abanyarwanda ba kera, urebe agaciro bahoranye. Ese umunyarwanda yari? Umunyarwanda wa nyawe. Yari umwami, yari umuzungu. Yego. Oh, abanyarwanda ariko turacyahari. Mbaza. Ahubwo turi gukora cyane kugira ngo niba hari n'agaciro twitesheje twongere tukisubize. Basubize ugasanga. Yego. Ijoro rya Nyabugogo we, urahamukana ijoro rya Nyabugogo. Ubu turi Ntabwo ari iby'abanzi. Ubu turi mu ijoro rya Nyabugogo. Ubu turi abanyarwanda. Ariko ufite n'utwanwa twiza. Wowe naje gusanga rero mu bantu basura nawe ubamo, nubwo waba icupa ukariheza, man, usanga ufite mu mutwe warize. Agaciro k'abanyarwanda. Warize? Ibereka nyarwanda uburyo Mu buzima busanzwe warize? Yewe se, kwiga se? Reba kuri kawe uri kuganira. Kwiga kw'abantu se? Yego. Kwiga kw'abantu. Wigeze ujya mu ishuri? Reba nk'akane uba wambaye, ariko ndagaciye, ariko bimeze neza, uraryoha. Aka kantu wambaye ariko neza mu Rwanda, nanjye ngo niko nanjye ntizashobora gukora. Sasa ubundi ushobora kuba waroreye. Yewe, ni umworozi, yanakugenda umworozi kandi mwe ni umukonyi. Umukozi. Ese aka kamayo kaguraga? Gira hino, gira hino, gira hino. Aka kamayo kaguraga? Aka kamayo bakambara batisiye, ni agafire, ni akamayo. Mu by'ukuri, mu gaciro k'abanyarwanda, mushyira muri gahunda, ntabwo bivuga ibyo n'agaciro cyane. Reba ryitujuru rya Nyabugogo. Rero reka tubyumve abasitani bacu, ntabwo aribyo waje gufata wakambaye cyane, ntabwo kuba. Yewe. Turaryumva. Uwo ni umugani mugenura. Icwende ni iki? Icwende ntabwo mbizi. Icwende ni iki? Kameramani ntabwo nawe yavuga akabaye icwende, ntabwo rwose ni mugani. Icwende rero. Kimwe mu bintu bidasobanutse, niyo mwabyereka agaciro, ntabwo byagaragaza ubutwari. Kigumya ari icwende. Ku gaciro k'inyamibwa ahabaye icwende, akabaye bashobora kuvuga ngo uwo muntu ni umuntu utemera agaciro k'Abanyarwanda cyangwa. Ariko wowe wemera ubutwari bw'Abanyarwanda. Amahoro, amahoro, ijoro ryanjye. Yes, murakoze cyane rero.